Jasireka nongere mbahe ikaze kuri Zara Magazine nk'ibisanzwe mumaze kubimenyera yuko tubagezaho ibiganiro bitandukanye aho tugenda tuganira n'abantu batandukanye mu byiciro runaka abanyempano abasportif abastar ndetse n'abandi bagiye batandukanye kora subscribe kugira ngo ugikurikirane ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ibiganiro byiza bitandukanye tubagezaho ngewe ubagezaho ibiganiro ni Remera Gahita nk'ibisanzwe ntiwibagirwe gukora subscribe ndetse no gukanda kuri iyo nzogera nkuko mwabibonye rero turi muri Gym Tonic aho twagiye gukurikirana uburyo imyitozo muri gym bimeze uyu turi kumwe n'umutoza muri gym tugiye kuganira tubwire uburyo byifashe imyitozo umuntu akenera gukora by'umwihariko ambwire nanjye ibanga ryo kugira ngo nzaza n'umubiri uburyo ibintu bigomba kugenda amakuru yawe amakuru ni meza yes ngira ngo tugusanze ahangaha muri gym watangira wibwira abantu bakurikiye ikiganiro cyacu murakoze ngira amazina yanjye nitwa Iraguha Patrick nkaba ndi umutoza hano muri gym yitwa Seven Sport Club akaba ari hano ku Kinamba akaba ariho mbere umutoza muri match Patrick ibintu byo gutoza muri Gym Tonic wabitangiye ryari ibintu byo gutoza muri gym nago mbimazemo igihe kinini cyane ariko nta nubwo ari gito kuko urebye mazemo nk'imyaka itanu nk'imyaka itanu mazemo urumva ko mfite ka experience gahagije ariko ntabwo ari kenshi cyane wenda byakomotse ku kintu iki cyabaye imbarutso yo kugira ngo wumve yuko ushaka noneho kuba umutoza muri gym kuko hari izindi siporo nyinshi umuntu yakora so njyewe ukuntu byaje ubundi njyewe nakinaga football nyuma yo gukina football niga mu mashuri yisumbuye ndayarangiza niga kaminuza niga mu bintu bijyanye na siporo nize mu bintu bijyanye na siporo ndeba ko siporo narayize nyifitemo ubumenyi numva byaba ngombwa ko nafasha abantu bashobora kuba batugana kugira ngo dukore siporo kuko siporo ni ikintu cyiza cyane kandi kigirira umuntu akamaro abantu benshi usanga bavuga Gym Tonic irananiza irangiza umuntu wateruye ibyuma asaza nabi ubundi gukora gym guterura n'izindi discipline ziba hano muri gym ubundi gym biba bimeze bite ni ibicyo umuntu akoramo ni iyihe siporo umuntu akorera muri gym wenda nko ku bantu bataragera muri gym so urumva abantu benshi babivuga ukwinshi ariko biba bitandukanye ubundi aho kugira ngo uvuge ikintu utarakigeramo hari abagira iyo confusion bakaba bavuga ngo gym irangiza ngo gym ngo itera umunaniro ngo gym ngo tuma umuntu atamera neza ahubwo ibanga rya gym birituma umuntu amera neza cyane kuko nko mu gym haba harimo ingeri nyinshi ushobora gukora aerobic biriya byo kubyina biriya bashyiramo imiziki bakabyina harimo umutoza abahereza exercice zigiye zitandukanye urumva umubiri wawe ubira icyuya imyanda yose igasohoka mbese amavunane wari ufite agashira urumva nimba hari abantu birirwa mu kazi bicaye mu mabiro abandi batwaye amamodoka abandi bagiye bari mu tuzi tugiye dutandukanye urumva stress baba bagize nyinshi zigiye zitandukanye iyo uje muri gym biragabanyuka rwose kandi umera neza usinzira neza uryama wumva ahantu hose umeze neza ni amavunane y'umubiri ugira ngo umugongo ngo usinzi ngo amaguru umeze neza noneho wenda nko ku bantu ibiki umuntu hari abantu bumva yuko kujya muri gym ni uguterura ibyuma ubwira ngo ngiye muri gym akavuga ati nawe watangiye guterura ibyuma ni ibiki umuntu izi exercice umuntu ashobora gukorera muri Gym Tonic no ntabwo ari ukuvuga ngo gym nimba ubwiye umuntu ngo ngiye muri gym akumva ko ngo ugiye ngo guterura ibyuma oya kuko hari exercice nyinshi hari izo nkatwe abatoza kuko tuba twarabyigiye tuguha zikugirira akamaro bitewe n'uko uje utugana ushobora kuza ukatubwira ati ngewe wenda nta bintu byatari nshaka cyane ku mubiri wanjye nge ndashaka kuba supre nk'abafiti mu mubiri wanjye hari exercice tugukoresha zigiye zitandukanye ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu wese uje muri gym aje guterura ibyuma oya wowe uraza tukakubaza ese ufite papasi yihe wowe ukadusobanura nyine tukagenda tubireba
tugakoresha ibijyanye n'ibyo wumva wowe ushaka byakugira akamaro. Reka tujye wenda ku bantu bakunda gukenera gym cyane nk'abashaka kongera ibiro no kugabanya ibiro. Ubundi nkanjye n'urugero byansaba iki kugira ngo nongere ibiro n'urugero? Nkawe ni ukuvuga ngo ikintu byagusaba kugira ngo wongere ibiro, urumva urazi ugakora exercice ariko ukanarya ukanatamira cyane. Nimba uvuze ati wenda uje muri gym wenda uje gukora ibijyanye n'ibyuma, ugomba gukora ibyuma ariko hari na recuperation ugomba gufata. Harimo ibintu bifite protein, sibyo? Ukagenda ugafata ayo mata, ayo magi, ukarya izo mboga, ukarya ibyo bishyimbo, inyama, kawunga. Nk'umuntu ushaka kongera ibiro byamutwara wenda nko gukora iminsi ngayo mu cyumweru, urumva ushaka kongera ibiro iminsi byagutwara mu cyumweru wenda kane mu cyumweru kabagahagije, kane mu cyumweru kabagahagije, uza tugakora buri munsi ama exercice ajya atandukanye. Ni ukuvuga ngo hano dufungura mu gitondo saa 12 za mu gitondo kugeza saa 6 tukajya muri pause, urumva nka mu gitondo saa 12 kuko aribwo umubiri uba ufite imbaraga, uraza tugakora siporo niyo twakora amasaha atatu abahagije ugataha ukaruhuka, kuko buriya gukora gym bisaba kuba uri buruhuke ukaruhura umubiri kugira ngo aho wakoresheje umubiri hongere hasubirane hamere neza, kuko uba watwitse amaserire menshi ugomba kurikipera ukanaruhuka neza. Nuvuga none reka tujye ku bantu bashaka kugabanya ibiro, bo ni ibiki baba basabwa cyane? So urabona abantu baba bashaka kugabanya ibiro, ubundi cyane cyane ikintu cyo kuba wakiruka cyane, ama exercice yo kwiruka cyane, ukajya kuri tapi, ukajya ku magare, ugakora aerobic, bigabanya ibiro, noneho umubiri wawe ukagenda umera fresh ku buryo uta ibiro mu gihe kitari gito cyane. Wenda reka tuvuge n'urugero, hari nk'umuntu uza muri gym niba ashaka kongera ibiro cyangwa kubigabanya, akahita yumva ko ni ibintu biri bube nko mu kwezi kumwe akaba yongereye ibiro cyangwa yabigabanyije, nk'abo bantu abari gukore nk'igihe kingana iki ahozaho iyo minsi ine? Ni ukuvuga ngo nimba uje muri gym ufite papasi yo kuvuga ngo njye ndashaka kongera ibiro byanjye bikaba byinshi, woraza ukegera umutoza, turi abatoza babiri, uraza ukatwegera ukatubwira ati njyewe nkeneye gukora exercice zo kongera ibiro cyangwa se zo kubigabanya. Twebwe noneho hari exercice tugenda tugwa zigiye zitandukanye nk'uko we waje utugana ubidusaba, urumva wenda nko kugira ngo ube wakongera ibiro byawe ewe gusa wenda nko gukora amasaha atatu mu gitondo, abiri nimugoroba, ugataha ukaruhuka ukarikipera, uzana ibiro. Hari abantu benshi bumva ko nk'abantu b'igitsina gore bahejwe muri gym batagomba kujya muri gym, ibyo bisobanura gute? Oya, urabona gym ni abantu bose, umukecuru, umusaza, umwana, umusore, umugabo, nta muntu ubuhejwe, sibyo? Nta muntu ubuhejwe, kuko ahubwo abantu bari muri iyo myaka isa nk'iyegera izabukuru, abenshi hari igihe baza nk'ahantu bari mu zabukuru ugasanga biragoranye cyane. Ni ukuvuga ngo gym umuntu wese aba yemerewe, ariko tugenda tuguha ibintu bitewe n'uko tukubona, imbaraga zawe uko zijye zimeze. Nagaruka kuvuga ngo gym ni ya kanaka cyangwa ni ya kanaka, twese tuba tuyemerewe. Wenda ibikoresho byinshi bimwe na bimwe by'ingenzi biba birimo hano nk'ibyuma, tapi, umuntu ashobora kuvuga ati aho kugira ngo ngiye kuri tapi yo muri gym wafata umuhanda ngiye nkiruka, cyangwa avuga ati aho kugira ngiye guterura icyuma cyo muri gym wakora cya kindi nyine dusanzwe bamwe na bamwe bakoresha by'amasima n'ibiki, cyose icyuma sinzajya giterura. Ni gute utandukanya ziriya siporo gakondo no kuba umuntu yaza muri gym, bitandukanira hehe? So ni ukuvuga ngo ziriya siporo gakondo, wenda nahera nko kuri icyo uvuze, hari abantu bavuga ngo njye ntabwo najya muri gym ngo ndafata mu rugo nkore artere, nshyireho ibidebe, nshyiremo amabuye cyangwa nshyiremo imicanga. So urabumva nimba ugiye gukora ibintu nk'ibyo, wowe ubwawe ugiye kubikora tu kugira ngo ugire support wenda uzaza ugira mu kuba wakora umubiri wawe, ariko nabwo ujye ubanza urebe izo ngaruka, kuko hari igihe ushobora gufata icyuma
ugashyiramo ibiro bitangana urumva nimba ushyizemo ibiro bitangana harahuri buterure hamwe ugasanga umuntu yarahengamye ahandi ugasanga ukuboko kumwe ni kunini ahandi ugasanga ukuboko ni gutoya so urumva rero nk'iyo uje muri gym haba harimo ibintu byujuje karte ukavuga ati nimba ari ikiro gipima ibiro 11 5 biba bingana kuko ni ibintu biba byarakozwe mu ruganda bifite n'ubuziranenge umva rero kuvuga ngo ugiye kuba wakoresha ikintu nk'icyo ngicyo ntabwo byaba ari byiza ahubwo uraza ukagana gym uko gym bifite ibikoresho kandi byujuje ubuziranenge so kuri icyo kindi rero warumbajije cyo kuba wakiruka mu muhanda mu muhanda wakiruka mu muhanda ni naheza mu muhanda ni sawa kabisa wakiruka ariko buriya ikintu cyaba cyiza nuko ugana gym kuko gym ushobora kuba wakirukanga kuri tapi iminota igeze kuri 30 kandi ukabukoza ibintu byiza cyane bitewe gym haba harimo itapi itapi haraho uyikoresha ari flat haraho uyikoresha wayigize agasozi urumva rero kandi ubureba n'igihe uri kwirukanga yego nyine n'ubundi n'ubusanzwe wabikora ari kureba icyo gihe ariko gym ifite akarusho kenshi cyane kuko ni nziza cyane babiri ibintu biri kuri gahunda ugakora usangamo n'abandi ukagira courage nicyo cyiza cya gym ibyiza byo gukora siporo biri mu ngeri nyinshi cyane kuko iyo ukoze siporo ugira ubuzima bwiza ugira uruhu rwiza mbese wambara n'ikintu cyawe ukumva uri fit ku mubiri wawe kabisa ukumva ikintu cyose uri gukora ukumva kiri no kugenda neza so rero ku cyo navuga kuri siporo abantu baze dukore siporo twitabire siporo ntitugafatirane ibintu byageze ahantu kure ngo ninangira kwicara cyase nkumva amavunane runaka ngo nungwe nibyo muri siporo ya tuzitangire tukiri mu myaka mito tugende tuzamuka n'abakuru bazi tugende dukora tugenda tuzamuka kuko umukuru umwe yaje hano exercice tumukoresha runaka zijyanye n'uko angana nicyo cyiza cya siporo rero ngiye nk'icyo nashishikariza abantu nibaze dukore siporo siporo ni nziza cyane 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 ariko kuko niwo muti wa mbere na mbere tuganiriza ngira ngo nk'uko mubyumvisha umutoza Patrick atubwiye ibintu byinshi ni byiza gukora siporo kandi nawe wakora siporo waza muri gym ugakora siporo by'umwihariko Patrick yagutoza nabonye ari umutoza mwiza ahakorera yahababwiye ariko uramutse utanashoboye kuhagera waca inbox kuri platforms za Zara Magazine kuri Instagram ni Zara Magazine official kuri Facebook ni Zara Magazine cyangwa se ukambaza kuri platforms zanjye ni Remera Gaeta kuri Instagram ndetse no kuri Facebook twakugeza ku mutoza Patrick akagutoza akakwereka uburyo ukora sport Patrick wakoze kutuganiriza namwe murakoze cyane